irangije impurugero irambwira ngo umuntu ashobora kuba atasambanye ariko akambara umwambaro ureshya abantu bafite uwo mwuka wa mwambaro ya wambara agataha ubwo ni umukozi w'Imana yamara gutaha mu rugo bene babandi nyine babigize umwuga bumva ari ibintu byabo akakurura ya filime y'uburyo yamubonye akamurarana mu buriri wakibwira ko adasambana kumbe arimo aramamaza ubusambanyi Imana irambwira ngo bene abo baguye muri ibyo bishuko mu buryo batazi ngo byagiye bibakamura amena Imana irangisha irambwira ngo mbwire bamwe mubemera mana ngo uku kwezi kwa 11 tutaragera mu matariki 15 ngo begere Imana buri muntu wese mu ntege nkeze se cyangwa mu mibereho ye cyangwa bitewe n'uko abana n'Imana ngo bagerageze begere Imana igihe waherezaga Imana niba wabanaga n'Imana umunsi umwe niburu yegera iminsi ibiri nirangisha irambwira ngo yajyaga ihurira n'abantu ku misozi gahurira n'abantu mu kureka ibyo kurya gahurira n'abantu mu kwigomwa ibitotsi ngo ariko irashaka ko hahandi yahuriraga na buri muntu ngo bongera bakahahurira Imana irangije irambwira ngo mbwira abantu bubatse ngo abagabo n'abagore ngo amazi si yayandi mufata ibihe byo gusenga mugore uri mu rugo rwawe niba ari wowe usenga ufata ibihe byo gusengera umugabo wawe nibura umugabo usenga mu rugo afata ibihe byo kwegera Imana ko ngo hasutswe izindi imbaraga zo gusenya uburyo gusenya ingo mu buryo bw'umwuka umuntu akaba abana n'umuntu ariko mu buzima busanzwe yifitiye nk'abandi bagore hanze yibikiye mu mwuka yibanira nabo anezeranwa nabo Imana irangije irambwira ngo ngo mbwire bene abo bubatse ingo reka dutangire tubasuhuza tunabahereza ikaze kwiyoboka Imana TV ani kwa kundi mutumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze bakatuganiriza ijambo ry'Imana bakaduha ubutumwa Imana ikunda kutuma ku bantu batandukanye ikavuga ati nyura hangaha ugira ngo bigire ku bantu benshi nabavuga butumwa rero batandukanye na abantu b'Imana batandukanye tuba tugenda dukorana irivuga butumwa reka rero twakira uyu mukozi w'Imana ni mushyashya kwiyoboka Imana TV n'ubwa mbere tumwakiriye ariko kandi ni n'umuntu tugiye kujya tubana kenshi atugezaho cyane ubutumwa Imana ibishaka kugeza ku bantu bayo reka rero tumuhereze ikaze mwaramutse neza kandi muraho twaramutse turamahoro amakuru ni meza wa tubaha ikaze no kuyoboka Imana TV murakoze cyane yes muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo ninde bagiye gufatanya irivuga butumwa yego amazina yanjye nitwe Ingabire Solange ndi umumama w'abana batanu n'umugabo umwe ntuye igikondo sejemu umurimo w'Imana ngukorera nyine hari asejemu ndi umukristo wa sejemu umurimo wanjye nyine ni ugukorera Imana yego bakaba kwita mama nde mama chance ni mama chance n'iby'abantu benshi banzi n'iby'abantu benshi bakuziho yego Solange Ingabire ntago ntabwo barizi cyane bazi ku mama chance niyo mpamvu nanjye mba mbibajije gutya kobera ko hari nk'umuntu ushobora kuba akuzi nko ku izina ry'umwana wa nyine wavuga mama chance wamubwira amazina asanzwe ugasanga nta isa yamenya ariko wavuga ngo mama chance wa mu mama bagahita bakomenya nyine mama chance mama chance murakomeye turaho ndashima Imana mama chance wenda mbere yuko wenda ndibuze kukurekera umwanya ngo utugezeho iby'Imana yaguhaye kuzana kuyoboka Imana TV urabanza utwibwire mama chance ni muntu ki muri makeya ubwo iyo mvuga kutwibwira wamaze kutwibwira amazina n'ibindi ariko hari ukuntu uvuga ati mama chance ni umunyamasengesho ni umuntu umeze gutya na gutya ni umuntu bese ndashaka kutwibwira muri makeya kugira ngo abantu basobanukirwe ngo mama chance ni umukozi w'Imana umeze gute ukora ibiki yego murakoze mama chance abantu benshi banzi mu gusenga sengera abantu nakira abantu mu buryo butandukanye naho nagiye nkorera Imana ku maparuwasi n'imidugudu itandukanye no mu butumwa Imana yagiye impa abantu benshi banzi mu gusenga no mu butumwa Imana yagendaga impano ubutumwa bujyanye no gusenga wenda ivuga butumwa mu ijambo ry'Imana nabyo ndabikora ndaririmba iyo byaje ariko abantu benshi banzi nk'umunyamasengesho mbyiyumvamo cyane kuko mbimazemo n'igihe gusenga baravuga ngo n'ubundi buzima kandi ngo ni imibereho nibyo biba bigiye
bidukomeza cyane bakunda kuvuga ngo iyi Imana ishaka kuzakoresha umuntu ibintu bikomeye irabanza ikamucisha mu bikomeye maze ikamukomeza kugira ngo azabone uko akomeza abandi ibyo urabyemera ndabyemera kuko nanjye ari byancishije mu bikomeye kuko hari nibyo njambira abantu tariko se kuko ibyo bintu wabinyuzemo ntinabinyuzemo muri make ya se wenda nko mu minota nk'itatu cyangwa itanu mama chance kuvuga uri umukozi w'Imana Imana ikoresha ibintu bitandukanye gusengera abantu ku impano y'ubuhanuzi n'ibindi byinshi hari byo yakunyujijemo birumvikana ntabwo wenda iki kiganiro dushaka yuko tugiye gukora ubuhamya bwawe wenda tuzakora n'ibindi biganiro bitandukanye tubiganire tugire ariko wenda hari ukuntu ushobora kuvuga ngo nabyagenze gutya muri make ya wenda usa n'uteguza wenda ikiganiro tuzakora cy'ubuhamya ariko kagerageza kubwira abantu ngo burya nibyo koko Imana ibanza kunyuza umunano wakomeye wenda ntavuze ubuhamya bwose yego bitewe n'iki Imana yateguraga kungira cyo hari byo yancishijemo nge nkabyita nk'umubabaro ariko igira ngo itegure ikiza uburyo izankoreshamo mu gihe nk'iki naje kubyara umwana umwana wanjye ibyo ni ibintu byakoze ku mutima wanjye itangaza bikomeye ku buzima bwanjye naje kubyara umwana n'umwana wa gatatu arapfa amaze gupfa ise mu gihasotsa agiye guhuruza abavandimwe be ku mwana yapfuye Imana irambira ngo umurimo wanjye utangire mu rugi wawe ngo uwo mwana mwubarare hejuru umusengere ndamuzura kuri njye nabwo nabishyikiye niho yarakivuka yaramaze igihe yego yari mukuru nari mfite ninda ngiye kumukurikiza sinabyumva ariko kuko ibivuze ndabikora garazuka ubarara ku mwana wanje ngiye kubona mbona teye ukugura teye ukuboko aragarutse bitamvuze induru mpamagara umugabo ntiwihuruza umwana yagarutse ikindi kintu Imana yakoze kigakora ku mutima wanje hari umudugudu nari ndiho nse nakoreragaho umurimo w'Imana mu buryo butandukanye nkura n'urugamba rwo kurwanywa Imana irambira ngo ngiye guca mu gitangaza igira icya yica umusilamu utuye aho muri karitsiye bahamagara bo ku mudugudu babandi nyine biyemera bumva ibintu ari ibyabo hari abantu bumva ibintu nyine ari ibyabo nigiriye ku pusantre kugura umuceri wo kwirira baza bahuruza nyine bahuruje ijwi rirambira ngo uwo muntu arazuka kubera amavuta kuri bo na sinabishyikira mbwira umwe ati tugende unyerekaho uwo muntu ari tugenda nca intege tuhageze yari yishwe n'ihembe kuko yari yatwaye umugabo w'abandi musabira imbabazi urumva igitangaza cyagiye guca mu mbabazi ndamusengera arasuka Imana irangije irambwira ngo mufate ukuboko mutware umugeze ku mugabo we abagutumira ntuwumve nagira ngo ngaragaze imbaraga ziri muri wowe icyo gihe yarabikoze ihita inananyimura umva mpasiga inkuru nziza ikindi cya gatatu Imana yakoze mu buzima bwanjye kikanezeza umwana wanjye yavutse ari akamu umukobwa umwana wa kane avuka ari akamu ubu ngubu abafite ukuguru kw'igice bamwe mu bo dusengana bakambwira ngo nini yakire ababashije kumenya ibyo bintu uko byari bitaramamara ndababwira nti hari imbaraga zo gusenga nyuma y'uko tubona ikibazo se cyangwa nyuma y'uko twumva amakuru hari imbaraga z'amasengesho ubwo Imana nayibaye hafi ndasenga nyine amaguru ntiyareshyaga yagombaga kujya agenda nyine arakaguru kuboko n'ukuguru ntibyareshyaga ndasenga mpamagara Imana byafashe igihe umwana mbona amaguru arareshya ubu n'agakobwa keza kagenda ntabufite akamuga ubwo rero ndavuga ku mbaraga ibyo ntibyakoze ku mutima ubu hari ibindi Imana igiye gukora Imana yacu rero kugira ngo idukoreshe se cyangwa ikorere muri twe hari ibyibanza gukora hari ibibanza bakunze ibyo bakamana TV aha mwabyumvisha turi kumwe na mama chance rero afite ubutumwa Imana imuhaye kubazanira reka rero mu ikintu ngiye gukora ngiye kugusengera Imana ubundi nkureke rero utange ubutumwa bw'Imana uko yabuguhaye Mana mu izina rya Yesu Kristo turagushimye kandi turaguhimbaje turagushimye kuri Imana ikiranuka muri byose ku buntu n'inama zawe utajya uhema kugira abantu bawe mwami Imana ukaba bwira ukabatumaho kugira ngo ukomeze kwiyerekana uko bwije n'uko bukeye umuja wawe data warari imbere yawe agiye gusohoza mwana w'Imana ibyo wamuhaye kugira ngo abwire abantu bakurikira iyobokamana TV ndetse n'ahandi hose ubutumwa buzagera
ndakwinyinze cyane kugira ngo reka kubera impanda rwose ubundi wowe wivugire mwana w'Imana uhagarare ku bitugu bye ukorane nawe rwose mu izina rya Yesu Kristo ye kuvuga ubutumwa bwawe ye kubwiriza ijambo ryawe ashaka yuko rigenda rigakora icyo ashaka mu mitima y'abantu ahubwo rigenda rikore icyo ushaka mu mitima yabo icyo ushaka ko abantu bawe bamenya icyo ushaka ko abantu bumva aba ariyo magambo amuva mu kanwa amagambo yose atavuga Imana cyangwa asuzuguza Imana data wera ntagire na kimwe aribuze kuvuga ahubwo avuge avugishijwe nawe ngaho bana nawe rero kandi umukoresha iby'ubutwari rwose umuhereze imbaraga n'igitinyiro cyawe no mumara ubwoba ubundi umukoresha ukushaka mu izina rya data rwose ry'umwana n'umwuka wera amen imana nishimye mbere yuko ntanga ubutumwa imana yampaye ndabanza ndirimbe yego noneho ntange ubutumwa amasezerano yose uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu isi nibisavaho ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano isi nibisavaho ijuru rikavaho uwizera azabona ayo masezerano amen Imana ishimwe igibasha kutumenyesha makuru kuko ari iturebera imbere ikamenya ibizaza ikamenya ibizabaho ikabitumenyesha ngo nta kindi abayuda barusha abandi nuko babitse ibyasezeranyijwe muri kino gitondo ngiye kubaha iby'Imana yampaye guhereza abantu b'Imana abakunzi b'Imana abakunzi b'umusaraba shuti za Yesu abakristo muri rusange ubutumwa bukubiye mu bami ba mbere ibice 19 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 18 dusoma ijambo ry'Imana Imana yiyereka Eliya nuko Ahabu atekerereza Yezebeli ibyo Eliya yakoze byose kandi nuko yicishije abahanuzi bose inkota Yezebeli ahera ko atuma intumwa kuri Eliya aramubwira ati ubugingo bwawe nintabuhwanya n'ubwabo ejo nk'iki gihe Imana zizabimpore ndetse bikabije Eliya abyumvise atyo arahaguruka arahunga ngo yikize agi Iberisheba y'i Buyuda abariho asiga umugaragu we ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba ahageze yicara munsi y'igiti cy'umurotemu yisabira gupfa ati Uwiteka ndarambiwe icyabimara nuko ubu wakuraho ubugingo bwanjye kuko ntaruta basogokuruza ubwiza nuko yiryamira munsi icyo giti cy'umurotemu arasinzira agisinziriye marayika araza amukoraho aramubwira ati byuka urye arakanguka abona umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi biri ku musego we araryaranywa arongera ariryamira marayika w'Uwiteka agaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati byuka urye kuko urugendo ari runini rugukomereye nuko arabyuka araryaranywa iyo nda ayigenderaho iminsi 40 n'amajoro 40 agera i Horebu ku musozi w'Imana agezeyo yinjira mu buvumo agumamo
Hanyuma y'ijambo ry'Uwiteka rimugeraho aramubaza ati Eliya we urakora iki aho Nawe aramusubiza ati nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana nyiringabo kuko Abisirayeli bavuye mu isezerano ryawe bagasenya ibicaniro byawe kandi bicishije abahanuzi bawe inkota ni nge ngenyine usigaye nange baragenza ubugingo bwanjye ngo banyice iramubwira iti sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka uwo mwanya Uwiteka amucaho maze umuyaga mwinshi waserwakira uraza usatura imisozi umenagurira ibitare imbere y'Uwiteka ariko Uwiteka yari atari mu muyaga umuyaga ushize habaho igishyitsi cy'isi ariko Uwiteka yari atari muri icyo gishyitsi hanyuma y'igishyitsi hakurikiraho umuriro ariko Uwiteka yari atari muri uwo muriro hanyuma y'umuriro hazijwe ryoroheje rituza Eliya amaze kuryumva yitwikira umwitero we mu maso arasohoka ahagarara mu muryango w'ubuvumo ijwi riramusanga riramubaza riti Eliya we urakora iki aho ararisubiza ati nagize ishyaka ryinshi ry'Uwiteka Imana nyiringabo kuko Abisirayeli bavuye mu isezerano ryawe bagasenya ibicaniro byawe kandi bicishije abahanuzi bawe inkota ni nge ngenyine usigaye nange baragenza ubugingo bwanjye ngo banyice Uwiteka aramubwira ati genda usubize inzira yose y'ubutayu ujye Damasiko nugerayo uzimikishe Hazayeli amavuta abe umwami w'i Siriya na Yehu mwene Nimushi nawe uzamwimikishe amavuta abe umwami w'Abisiraheli kandi na Elisa mwene Shafati wo muri Abeli Mehora uzamusukeho amavuta abe umuhanuzi mu cyimbo cyawe nuko uzaba yarokotse inkota ya Hazayeli Yehu azamwica uzarokoka ya Yehu Elisa azamwica ariko rero nzaba nsigaranye abantu 70,000 muri Isiraheli batapfukamiye bari ntibamusome amena iri jambo ry'Imana Imana yari impaye ubwo yamaraga kumpa ubwo butumwa yamaze kumpa ubutumwa ntangira kubwandika ariko nkitangira ambwira ngo erega biri muri wowe ahubwo soma ijambo rikubiye muri ubwo butumwa ahubwo butumwa bukubiye iri jambo ry'Imana Imana iravuga kuri Eliya ikavuga ku bakozi b'Imana bimitswe Eliya ikavuga ku 70,000 bitigeze bipfukamira bari bitigeze binamusoma uyu Eliya yari umukozi w'Imana yakoreye Imana mu buryo butandukanye yaje kwitwa umwe mu bahanuzi kubera kwizera Imana birenze kuko hari n'ibyo yagiye avuga bikaba birangira ashyizwe mu bahanuzi yitwa umuhanuzi kuko yakoze se cyangwa yakoreye Imana mu buryo bwo kuyizera budasanzwe yabaye umwe mu bakozi b'Imana bagiye bakora ibintu bidasanzwe ahangaha yaramaze kwica bamwe mu bahanuzi se babari icyo gihe Abisiraheli bari barahindukiriye izindi mana batagikorera Imana nk'uko bikwiye batakemera Imana nk'uko bikwiye ahari ndahamya neza ko bari baranihakanye n'Imana ubwe arangije agira ishyaka afata icyemezo ndahamya neza wenda Imana ishobora ko yari yamugendere ariko yari iri muri we yakoreraga muri we Imana iramusanga afata icyemezo aragenda ajya ku musozi Karumeli atumiza abo bahanuzi barabanza bagerageza gukora kw'Imana yabo barananirwa ibyo si byo ngamije kuvuga kuri iri jambo
noneho we nyuma yo kugaragaza imbaraga z'Imana se cyangwa kugarura gaciro k'Imana muri Israel yaje gufata hahandi babahanuzi bakoreye asana igicaniro cy'Uwiteka akoze ukumwuka w'Imana amuyoboye umuriro uramanuka utwika igicaniro Imana ya Israel ihabwa icyubahiro icyubahiro cy'Imana kiragaruka abantu bagarukira Imana Ezebeli arabyumva kubw'amakuru yari yakiriye arangije yohereza intumwa kuri Eliya zimuca intege Eliya nawe acika intege yibagirwa uburyo Imana yakoranye nawe yibagirwa uburyo Imana yabanye nawe arangije agira ubwoba arahunga ariko nta muntu wakoreye Imana naho wagira ubwoba Imana ibana nawe yibuka imirimo Imana ni Imana itajya yibagirwa imirimo Imana ntijya yibagirwa ibyo umuntu yakoze byiza Imana ntijya yibagirwa ishyaka wagize uyikorera hari igihe kijya kigera umuntu agacika intege Yezebeli ubwo yavugaga ngo ubugingo bwarabuhwanya burangire Eliya yagize ubwoba arahunga ariko ahunga hari icyo yakoze yahesheje Imana ya Isiraheli icyubahiro amena muri uko guhunga kwe ari mu yicaye atuje Imana iramusanga amena nkuko natwe igitugirira neza mu gihe cyacu nk'iki ngiki marayika araza aramubwira ngo byuka urye unwe kuko urugendo ni rurerure ko niko Imana igitugirira neza tugakorera Imana mu gihe byanze se cyangwa duhuye n'ibicantege Imana ikadusanga ikatugirira neza ikagenda itabara mu buryo butandukanye igatanga amazi yo kunywa igatanga ibyo kurya jambo ry'Imana niko rivuga ariko urugendo nago ruba rurangiriye aho bishatse kuvuga ngo Imana ibitanze impamba z'urugendo kugira ngo wongerwemo imbaraga kugira ngo ukomere urugendo rukomeze icyo gihe Imana yari imuhaye amazi yo kunywa yari imuhaye ibyo kurya kugira ngo urugendo rwe rukomeze abashe gukomera ibyo ngibyo ayo mazi yo kunywa se cyangwa ibyo byo kurya ni impamba z'urugendo kugira ngo abashe gukomeza urugendo umurimo w'Imana ukomeze ntacika intege yo kumva amagambo ya Yezebeli igihe cya Eliya cyararangiye ubu hari iki ni igihe cyanjye iki ni igihe cyawe cyo gukorera Imana ubwo Eliya ntago yibutse iby'Imana yakoranye nawe ngo yongere yuzure izindi mbaraga yumve ko hari icyo yakora Imana yabanye nawe yabana nawe Imana yabanye nawe akora uwo murimo wo kugarura icyubahiro muri Israheli yakongera ikabana nawe ikamukiza imbaraga za Yezebeli yahise acika intege mu mazi yo kunywa Imana yamuhaye acika intege mu byo kurya Imana yamuhaye acika intege ahubwo azana kwiyemera amena ubwo urugendo rwarakomeje Bibiliya irabivuga neza cyane bigeraho arahunga nanone ajya mu buvumo Imana irangije irongerera musanga imwereka imbaraga zayo muri uko kumwereka imbaraga arongera abwira Imana atangira kuvuga ngo nakoze ibi kandi mu bumana mu mbaraga z'Imana yagiraga ngo yiyumvemo izindi mbaraga kuri ya mazi yamuhaye yo kunywa kuri bya byo kurya yamuhaye akomeze yiyumvemo ikindi kizere yiyumvemo izindi mbaraga yumve ko Imana yabanye nawe yakongera igakorana nawe akanesha Yezebeli atangira kuvuga uburyo abahanuzi bose bashize ari we wenyine usigaye amena Imana irangije iramwitegereza ireba Eliya ireba uburyo yayikoreye ireba uburyo yayubashye ireba uburyo yabanye nawe iravuga ati Eliya rero urananiwe aho kugira ngo nkomeze nguhatirize nkomeze nkuhate Eliya wikumva ko ari wowe wenyine usigaye Eliya haracyari ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali Eliya hari abandi bakozi wicika intege yari yabivuganye nawe yanga kumva Imana namubwira ati rero igihe cyawe mu yandi magambo Imana yamubwiye ngo igihe cye kirarangiye ahubwo ayo mavuta yawe genda uyasuke ku bandi Imana yacu nishimwe ahangaha haravugwamo icyiciro cy'abatarigeze bapfukamira Bayali haravugwamo icyiciro cy'abimitswe hakavugamo n'icyiciro cya Eliya amena message
se cyangwa ubutumwa nazanye ntarabugeraho bukubiye se cyangwa ni ubutumwa bwohererezwa bene ibi byiciro bitatu. Hari icyiciro cy'abantu bakoreye Imana, bakorera Imana mu buryo budasanzwe. Imana ibakoresha ibitangaza, basa n'ibicaniro, bavugura umurimo w'Imana, biterane byarakozwe, ubujyutse buraboneka, abantu barabohoka, bakira imbaraga z'Imana. Ariko kino gihe turimo, imbaraga za Yezebeli zirimo zirabaca intege, kandi Imana yatanze amazi yo kunywa, Imana yatanze ibyo kurya, nta kintu muri make nta kintu bayari yabashinje Imana. Ariko Imana ikongera ikavuga ngo kuko wowe ubona yuko usigaye wenyine, kuko ubona ko bashize, ndagira ngo nguhe amakuru, hari ibindi 70,000 bitigeze bipfukamira Bayali, hari abandi bakozi ndimo ndatoza. Ubwo ngubwo byakomeje gutyo, Bibiliya irabivuga neza. Eliya yisanga yamaze kwimika aba bantu nk'uko Imana yabimubwiye. Igihe cyaje kugera arazamurwa ajyana mu ijuru. Imana iravugana nanjye amagambo akomeye ngo hari abantu bubashye Imana, hari abantu bakoreye Imana, Imana irabibona, imirimo irandikwa. Ariko igihe nk'iki bacitse intege, barananiwe. Iki si igihe cyo kugira ngo ubwoko bw'Imana bucike intege, ahubwo ni igihe cyo kwambara imbaraga. Amen, haleluya. Message mfite ni message ivuga misiyo Satani afitiye itorero ry'Imana. Amen. Harimo abo bayeri abacogoye bakoze, barimo baravuga ibyo bakoreye Imana, nibyo koko barakoze, bakoze imirimo myiza itandukanye, bamwe bacitse intege, nibyo koko, uko ni ukuri, mwarakoze. Igihe iki ni igihe rwose cyo kuvuga imirimo yanyu, ariko hari na bayerisa Imana ihagurukije. Amen. Hari na bya 70,000 biboneka mu byiciro by'abakristo bitigeze bipfukamira Bayali. Ibyo byiciro uko ari bitatu ni by'Imana yantumyeho. Ubu tugeze noneho ku butumwa nyirizina, iri jambo ry'Imana Imana yampaye rikubiyemo ubu butumwa nzanye. Ni ukuvuga ngo impamvu nabanje gusomira ijambo, ab'Imana yantumyeho ni bene aba, ni ba Eliya bacogoye, bacitse intege, ba Eliya, harimo ba Elisa, Imana irimo irimikisha amavuta, harimo bya 70,000 bitarapfukamira Bali, bene abo ni b'Imana yantumyeho. Babandi bagifite kubaha Imana, babandi bagifite gutinya, babandi bakirwana intambara yo gukiranuka, babandi bagifite urukundo rwo gukunda Imana, bene babandi banezeza Imana, mbega Imana yishimira abo ngabo, ni b'Imana yantumyeho. Ubwo naringiye kuryama hari mu gitondo, nari mvuye mu bihe byo gusenga, noneho ngiye kuruhuka, hari saa 10:01, ngize ngo ngiye kuryama, ibitotsi birabura, mbwira Imana ntese ko byanze kandi naniwe, naryamye amasaha make andi yose narindi imbere yawe, Mana bigenze bite, kandi kubizi ko nikundira kwisinzirira. Mana irambwira ngo ndashaka kugutuma, tuza umbe imbere, umutima wawe ushyire imbere yanjye, hari ibyo ngiye kukwereka, hari ibyo ngiye kuvugana nawe, ubishyirire abana banjye. Ubwo naje guturiza imbere y'Imana nsa nk'umuntu utwawe, Imana irangije impiyerekwa, ngiye kubona mbona abantu bameze nk'iteraniro, ariko nabonaga ari ahantu mu rugo, hasa nk'ahari inzu nini, hari ibyiciro bitandukanye. Muri ibyo byiciro nabonagamo abakozi b'Imana bizwi ko bakorera Imana, nkabonamo abakristu, nagendaga mbonamo ibyiciro bitandukanye, ariko bari abantu batandukanye. Ngiye kubona mbona umwe mu bakozi b'Imana ndanamuzi, ni umuntu wakoreye Imana pe, n'ubu ngubu arayikorera, uretse isi y'umwuka yagaragaza ibyo abayemo, ariko mu buzima busanzwe azwi nk'umukozi w'Imana. Ngiye kubona ngo mbona ba bantu ameze nk'ubayoboye, noneho muri kwa kuyabayobora mbona arimo arabasomera ijambo ry'Imana, ariko kwa kundi abasomera ijambo ry'Imana nkumva harimo ikintu kimeze nko kubayobya, sinabashije gukurikirana ibyo yarimo abigisha, ariko nkumva arimo aravuga ngo Yesu yaratubabariye, turi mu mbabazi z'Imana, nunajya mu ntege ntugacumura, Imana ni inyembabazi. Mbega nkumva arimo arigisha abantu gukora ibyaha bakababarirwa.
numvaga ari byo byigisho arimo noneho ntega amatwi ngiye kumva numva ijwi rirambwiye ngo arimo daimoni w'ubusambanyi uri murakorera ku isi noneho uko yigisha nkabona abakobwa barimo amarari y'ubusambanyi arabuzuye nkabona abasore barimo amarari y'ubusambanyi arabuzuye nkabona abadamu barimo amarari y'ubusambanyi arabuzuye ngira imana ngo se urimo urashaka kunyereka iki imana irambwira ngo ndimo ndakwereka ibyo ngiye kugira ibyo nkubwiraho nuko ndakomeza ndareba arabwiriza arabwiriza ukabona abantu bambaye imyambaro irutamenye yariyo ukabona umuntu yambaye ukuntu ukabona undarahengereza imyambarire mbega byari ibintu ubona byitirirwa imana ukabona ni mu murimo w'imana ako ukabona imbaraga sataniste nizo ziri gukora mbwira imana ngo se mana ibi ni ibi cyuri kunyereka ndongera ndayibaza imana irambwira ngo ndagira ngo nkwereke ibyo abantu banje babayemo ndayibwira nti mana none se ibi bintu barimo nibura nta uri kubonamo imana irambwira ngo muri ibyo muri abo bose uri kubona harimo nabagiye kubayoboka batari babayoboka ariko abo bose ubonaho ngaho bararangiye bamaze gufatwa n'izo mbaraga ndangije ndakomeza ndareba uko bimeze noneho birangije icyo cyiciro kivuyeho imana iransanga irambwira ngo hari ibyiciro bitatu biri mu itorero ryanjye harimo ba Eliya bananiwe barimo bari imika ba Elisa ubu bari mu rugendo bagiye igihe cyabo kirimo kirarangira imana irangije irambwira ngo hari na ba Elisa bamaze kwemerera imana batitaye ku bicantege batitaye ku byo babayemo bamaze guhaguruka bahagurutse abo nabo bari mu bagomba kwakira ubutumwa ubu butumwa imana irangije irambwira ngo hari icyiciro cya gatatu ari cyo cyiciro cy'abantu batigeze bapfukamira bayari abo nabo baraboneka muri icyo cyiciro ti mwana wanjye ugende umbwirira abantu banjye yuko hari imbaraga z'abadayimoni ziri gukorera ku isi mu buryo butatu zaraje zirakora ariko batwaye raporo kuzimu zi izo abadayimoni batwaye raporo y'ibyo bakoze ku isi muri uko gutwara iyo raporo bahawe indi misiyo iyo misiyo bahawe ni misiyo yo kuza kugusha itorero ryanjye ibyo nakwerekaga ni ibintu biri kubera mu isi imana irangije irambwira ngo ugende umbwirire ubwoko bwanjye ngo nibabe maso Imana irangije irambwira ngo abo badayimoni batatu bakoreye ku isi bagiye gutanga raporo kandi raporo batanze niyo koko ati iyo nitegereje mu bakristo banje nkitegereza mu bwoko bwanje ati mwana wanje nsanga raporo yagiye kuzimu ariyo koko ati umudayimoni wa mbere yaje ahagarariye imyambarire umudayimoni wa kabiri yaje ahagarariye imyitwarire umudayimoni wa gatatu yaje ahagarariye icyo umuntu ari cyo abo badayimoni bari baje bafite misiyo yo guteza ubusambanyi mu bantu bakoreye mu masengero bakoreye mu matorero bagushije abashumba bagushije abahanuzi bagushije abavugabutumwa bagushije abakristo baraje batanga imyambarire iyo myambarire bagendera mu shusho ya gikristo bagendera mu shusho y'umucyo batanga imyambarire ukabona umuntu yambaye imyambaro ya gikristo ari muri ya shusho ya gikristo ariko wamureba ukabona yambaye ubusa imana irangije irambwira ngo ngende mbwira abantu ngo iracyari ku ntebe y'imbabazi ushobora kwibwira ngo nturi umusambanye ariko imyambarire yawe imirimo yawe imikorere yawe yamamaza ubusambanye imana irangije irambwira ngo bamwe muri abo yarabagendereye bamwe muri abo yarabasanze banga kuyumvira babwira imana ngo barimo baragendera mu bigezweho imana irangije irambwira ngo nibyo koko bagomba kugendana n'igihe ariko imyambarire yabo iramamaza ubusambanyi imyambarire yabo iragaragaza ubusambanyi imyambarire yabo mbega barakorana n'uwo mwuka w'ubusambanyi nubwo batabikora ni ibikoresho byabo badayimoni amen irangije impurugero irambwira ngo umuntu ashobora kuba atasambanye ariko akambara umwambaro ureshya abantu bafite uwo mwuka wa mwambaro ya wambara agatahugwa n'umukozi w'Imana yamara gutaha mu rugo
bene babandi nyine babigize umwuga bumva ari ibintu byabo akakurura ya filime y'uburyo yamubonye akamurarana mu buriri wakibwira ko adasambana kumbe arimo aramamaza ubusambanyi Imana irambwira ngo bene abo baguye muri ibyo bishuko mu buryo batazi ngo byagiye bibakamura amen Imana irangije irambwira ngo ubwo butumwa nguhaye nibyo byose nkweretse ndacyicaye ku ntebe y'imbabazi bene abo bagushije ubwoko bwanjye bene abo ngabo bagiye muri izo ntege nke kubwa imyambarire hari abo bagiye batera bagahindura ingendo zi abo badayimoni bakorana nazo abandi bagahindura imirebere abandi bagahindurira imyitwarire abandi aho badayimoni bakabafatira mu byo bari byo ugasanga dayimoni akwatatse kubera kuri umuhanuzi w'icyamamare cyangwa se akakwatakira kubera kuri umuvugabutumwa w'icyamamare dayimoni akakwatakira kubera ko uri umukozi w'Imana runaka se cyangwa ukora imirimo runaka icyo gikundiro cy'Imana dayimoni akagihagurukiramo ariho hahandi navuze ngo uko ari batatu umwe yahagurukiye mu myambarire undahagurukira mu myitwarire undahagurukira mu cy'umuntu aricyo ngo nubwo bamanuye insinzi kuzimu bakavuga ko bafashe ubwoko bw'Imana bafatishije ngo bakaba bagarutse kongera kurwanya itorero ry'Imana Imana irambwira ngo mbwira abakozi bayo ngo iracyicaye ku ntebe y'imbabazi ngo kandi abemera bagaca bugufi ngo abo ngabo ije kubagirira neza ije guhindura imitima yabo Imana irangije irambwira ngo mbwire abantu bari bwisange muri ibyo byiciro hari ukuntu wambaraga hari uko witwaraga ku mana yawe uza kwinjira muri ubwo buyobe bwo guhindura imyambarire hari ukuntu wabanaga n'Imana uza gusanga muri iyo myitwarire yawe wahinduye indoro wahinduye ingendo wahinduye imyitwarire uza gusanga wisanga muri kwa kugirira neza ugakundirwa mu kuririmbira Imana se cyangwa mu gutanga ama message se cyangwa mu gusengera abantu mu buhanuzi ubwo niho navugaga cyangwa se mu kubwiriza cyangwa se mu kwitanga cyane mu gusura abarwayi n'indi mirimo kwitandukanye aho dayimoni akabara gufatiye mu gikundiro cy'Imana akaha guterera ugasangura akorana n'izo mbaraga mu buryo utazi Imana yambwiye ngo mbwire bene abo nga abo ku Imana icyicaye ku ntebe y'imbabazi Imana irangije irambwira ngo abo badayimoni bakoze ibyo bakamanukana iyo raporo ngo bagarutse mu zindi mbaraga ngo hari ababashaga ngo kubigenda hejuru none ubu ngo bagarutse mu mbaraga ziri hejuru amen ngo bagiye gukorera mu zindi mbaraga ziri hejuru ngo kuko bazi ko itorero ry'Imana barifatishirije mu myambarire mu myitwarire mu byo bari byo ubu noneho bagarutse mu yandi mayobera asabwa kwegera Imana cyane Imana ikaguhishurira Imana irangije irambwira ngo mbwire bamwe mubemera Imana ngo uku kwezi kwa 11 tutaragera mu matariki 15 ngo begere Imana buri muntu wese mu ntege nkeze se cyangwa mu mibereho ye cyangwa bitewe n'uko abana n'Imana ngo bagerageze begere Imana igihe waherezaga Imana niba wabanaga n'Imana umunsi umwe niburu yegera iminsi ibiri niba wabanaga n'Imana mu minsi ibiri niburu yihindura iminsi niba wabanaga n'Imana icyumweru cyose ukagira amasaha uyiha ya masaha uyongere ugira igihe cyo kuva mu bantu wegera Imana wowe nayo Imana irangisha irambwira ngo yajyaga ihurira n'abantu ku misozi igahurira n'abantu mu kureka ibyo kurya igahurira n'abantu mu kwigomwa ibitotsi ngo ariko irashaka ko hahandi yahuriraga na buri muntu ngo bongera bakahahurira Imana irambwira ngo mbwire abemera Imana se cyangwa abakristo mu yandi magambo ngo bongere ibihe byo gusenga ngo kuko hahagurutse izindi mbaraga zidasanzwe hahagurutse izindi mbaraga zo mu yandi mayobera atandukanye nuko nguko Imana yambwiye aba dayimoni bakorera ku isi ubwo nagiye kubona mbona rya teraniro rirarangiye rimaze kurangira ngiye kubona mbona abakobwa bari barimo n'abamama bari barimo basa nk'abashyizwe kuri gahunda ngo bategereje abagabo ngiye kubona mbona ngo haje ibintu by'ibigabo
bimeze nk'ibisatanist abantu bakunana n'imbaraga za satani biteye ubwoba ngo ubwo nange nabonaga meze nk'umuntu uri kurebera ngo ngiye kubona ngo mbona bafashe bamwe muri ba bandi bari baraho abambaye imyenda igaragaza amakariso bambaye abambaye imyenda mbega bari bambaye mu buryo butandukanye ngiye kubona nkabona ibyo bigabo biragenda bikuramo umwe umwe nkajya kubona nkabona bimwinjiranye mu cyumba nkabona bikuye mu ndi bimwinjiranye mu cyumba ngiye kumva numva ijwi rirambiye ngo ngaho ngo ngiye kugukura nkwereka ibiri gukorwa ubwo cyakigabo ngiye kukibona cyari gisa nk'ikiyoboye ibindi bigabo mbona giciye inyuma ngo ngiyebo ngo ntagumwa mpagije ngo bariya bose ngo ngomba kubazenguruka ngo ndakata maze kumva ibyo cyavugaga noneho ngo mpindukiye ngo nkumva ba bantu bari gukora bwa busambanye ngo umwe arimo aravuga ngo mana ngo nimva hangaha ngo ntuzareke gukorana nanjye nkumva bari gukora ubwo busambanye ariko banavuga n'Imana nkumva bari gukora ubwo busambanye bahanura nkumva bari gukora ubwo busambanye babwiriza Imana irangije irambwira ngo wabyumvishe ugende umbwirira abana itorero ryanjye bakristu banjye mufata ibihe byo gusenga Imana yacu nishimwe Imana irangije irambwira ngo mbwira abantu bubatse ngo abagabo n'abagore ngo amazi si yayandi mufata ibihe byo gusenga mugore uri mu rugo rwawe niba ari wowe usenga ufata ibihe byo gusengera umugabo wawe Imana irambwira ngo mbwira abagabo nibura umugabo usenga mu rugo afata ibihe byo kwegera Imana Imana irambwira ngo niba nibura mugerageza gusenga mwembi mufatane urunana mwegera Imana musenge kuko ngo hasutswe izindi mbaraga zo gusenya uburyo gusenya ingo mu buryo bw'umwuka umuntu akaba abana n'umuntu ariko mu buzima busanzwe yifitiye nk'abandi bagore hanze yibikiye mu mwuka yibanira nabo anezeranwa nabo Imana irangije irambwira ngo mbwire bene abo bubatse ngo yaba ari umusenga asengera urugo rwe baba ari babiri bafatana urunana basenge ngo kuko hahagurutse imbaraga abo badayimoni uko ari batatu bahagurutse mu zindi mbaraga bafite misiyo yo gusenya ingo ntago ari mu Rwanda gusa nta nubwo ari muri Afrika gusa ni ku isi hose hagiye kumvikana imibabaro myinshi agahinda kenshi hasutswe izindi mbaraga zisenye ngo mu bundi buryo budasanzwe Imana irangije irambwira ngo bene abo bafite ngo baririre ingo zabo abapfakazi basengera ubuzima bwabo abafite abana bari hejuru y'imyaka guhera ku myaka 12 kuzamura basengera abana babo ngo kuko satana agiye gukora mu bundi buryo budasanzwe hatabaye imbaraga z'amasengesho nta wapfa kubishobora ngo kuko amaze kumenya neza ku itorero ry'Imana yarifatishirije mu myambarire yarifatishirije mu myitwarire yarifatishirije mu byo bari byo asa nk'urifite ariko ngo hamwe no kwegera Imana Imana iracyari kumbabazi kugira ngo ibabarire bene abo batandukiriye bakiyitirira izina ry'Imana ariko imirimo yabo ikahakana ko ari abakozi b'Imana se cyangwa imyitwarire yabo ngo Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi kugira ngo ibabarire bene abo ngabo Imana irangije irambwira ngo n'abatari bagendera muri ibyo ngo nabo ntibiyemere nabo ntibihagarareho ngo bumve ko batagwa ahubwo ngo bambare imbaraga dusenge cyane duce intege izo mbaraga ndongera mbisubiremo ndi no gusatira umusozo wasengaga rimwe asenge kabiri wasengaga kabiri asenge kane wabanaga n'Imana buri munsi akayihereza amasaha yongera amasaha nkiraho ngaho Imana irangije irambwira ngo hari uburyo igiye gusanga abantu mu nzozi izo nzozi Imana izajya ikurotesha ikwere kuwuriwe nuca bugufi ugacira Imana bugufi izakurengera ariko niwihagararaho ukumva ko hari aho wageze se cyangwa hari uwuriwo hari imbaraga z'urukoza soni zigiye kuza kuri bene abo ngo uzayicira bugufi izamuhisha mu bwihisho bwayo imurinde ariko uzihagararaho akiyemera se cyangwa kumva hari uwo ari we akumva ibyo bitamubaho ngo nazagira icyo abaza Imana kuko saha ubwenge saha ubuhanga ntagaraho kurokorwa nuko wakoze cyane ahubwo ni igihe cyo kurokorwa n'imbaraga z'amasengesho Imana ibahe umugisha mbaye ngarukiye aho ngaho yagiye ivugana nanjye byinshi cyane ariko ibyo numvaga ngomba kubahereza byari byihutirwa nibyo ngibyo ngo mbere yuko
uku kwezi kwa 11 mbere y'itariki 15 uzabasha kubyumva ubwo ni Imana izaba yagendereye nyine bazihutire gusenga ariko cyane cyane uku kwezi ntikutarangire utarongera kugirana ubusabane n'Imana umuntu wese azurya asabanaga n'Imana ye n'utarigeza agira icyo gihe cyo guhereza Imana agishake kuki ibihe si bya bindi iki ni igihe cyo gushaka Imana no kwegera Imana kugira ngo isuke imbaraga mu bakozi bayo se cyangwa bitirirwa Imana. Imana ibahe umugisha kubw'ubu butumwa n'iri jambo ry'Imana. Reka dusenge izabashoboze kuko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Hatabaye Yesu Kristo nago twabishobora. Yesu niwe wubaka, Yesu niwe uturinda, harinda abasore n'inkumi akabageza ku iherezo rya ku musozo wabo. Yesu niwe ubikora. Ibyo byose ni ubidukorera nitumwisunga azaturengera kuko itorero rye arifashe mu biganza ubutumwa nari mfite kubaho uyu munsi wa none nubwo ngubwo mwami Yesu azabibafashemo uko tuzagenda tumwegera azagenda dufasha muri byose reka dusenga Imana twishyire mu maboko y'Imana ibisigaye naho Imana yacu turagushimiye Imana tugushimiye kuri Imana ivuga tugushimiye kuri Imana igivugana natwe tugushimiye kuri Imana itugirira neza tukabibona nkuko koko wabivuze ngo nta kindi abayuda barusha abandi nuko babitse amabanga y'Imana mwami Imana rero turagushimiye byashobokaga ko wari kutwihorera kuko itorero ryawe abantu bawe abakristo twagiye tukubabaza mu buryo butandukanye twagiye twiyanduza muri byinshi ariko kubera urukundo ukunda itorero ryawe wicungurije wacunguje amaraso yawe ujye utuburira uko bwije uko bukeye ukatugira inama ukatuvuganira ukadufasha muri byose turagushimiye cyubahiro n'ikibi cyawe ingoma ni yawe warayitsindiye mwami Imana rero torero ryawe turi imbere yawe bwoko bwawe wironkiye mu bise by'amaraso yawe mwami Imana wo wacunguje amaraso haba wakuye mu mwijima bari baheranywe n'ubugome bwa Satani nunyemerera isi yose kumva n'abatazakumva bazabibwirwa n'abandi uzatanga imbaraga uzaturinde gukururwa n'isi ahubwo uzaduhe kukumva no kukumvira yewe uwiteka erega hamwe n'abakumva bakakumvira n'ukuri data nabiyo bagusanze baravuga ukumva ndetse ukanabumvira uko niko bimeze mpagaritse imbaraga z'umwijima badayimoni buburiganya badayimoni buburinga buburangare imbaraga zikorera mu isi mwijima ibirwanya abantu mu buryo butandukanye nubwo turi mu gihe kigoye isirimo iradukurura ariko hari izindi mbaraga watanga kuri buri wese uzumva buno butumwa nunyemerera Imana data abantu wongera ubahe kugukunda abantu wongera ubahe kukubaha abantu wongera ubahe kwirinda abantu wongera ubahe gukiranuka abantu ubahe kwitandukanya kuko mwisi turi abashyitsi n'abimukira ntago dukwiye kubishuti zisi ahubwo dukwiye kubishuti z'abajya genzi bajya mu ijuru nunyemerera iryo torero ryawe abakristo muri rusange usuka izindi mbaraga nyuma y'ubu butumwa sabyimbaraga zidasanzwe mu ngo z'abubatsi sabyimbaraga mu rubyiruko sabyimbaraga mu batuyobora abayobozi bacu abaduhagarariye aho hose impande zose uko tukubana nawe mu buryo butandukanye uwagiye uduhamagara mu byiciro bitandukanye uburyo dukoresha mu byiciro tandukanye ukubana na buri wese mu buryo butandukanye sabyimbaraga nutanga imbaraga kuko hatabaye imbaraga n'ukuri twatsindwa ariko nutanga imbaraga tuzabasha kunesha uburiganya bwa Satani urakoze kukuri Imana ijya yumva kandi urakoze kukicaye ku ntebe y'imbabazi kandi urakoze kabagiye kuguhungiraho bose ugiye kubahisha mu bwihisho bwawe ko niko wavuganye natwe nguba mu rwihisho rw'isumba byose uwazahama mu gicucu cyishobora byose uwumva ijwi ryawe agahungira mu mababa yawe umuhishe kure hari hakwagaca kugira ngo agubwe neza arindirwe muri ayo mababa kuko iki ni igihe cyo gushyirwaho ikimenyetso cy'amaraso kugira ngo abawe ubarindire mu buntu bwawe urakoze kuko uri Imana ijya yumva gusenga icyubahiro n'ikibi cyawe amena bye bye amahoro y'Imana abane namwe na